Ndongeye kubasuhuza rero bavandimwe, amahoro y'Imana n'abana n'abana. Ndongera mbamenyesha ko mbakunda cyane kuko ndi hano ku bwanyu. Tuziranye kukwigisha gusuka, ariko suhuje abakunzi banjye bari hirya no hino. Cyane cyane abantu bari i Burundi ndabakunda cyane cyane cyane, muranyandikira mukambwira ko munkunda bikanshimisha. Abantu bari muri Kenya ndabakunda cyane, mubwira ko munkunda. Nanjye rero niyo mpamvu mba ndi hano kugira ngo mbanezeze. Uyu munsi rero n'ubundi nabazaniye ibisuko byitwa Twist. Ibi bisuko ni ibisuko bigezweho cyane, abantu benshi bari gukunda nk'uko uri kubibona hano kuri ekara. Rero ni ibisuko byiza cyane cyane cyane, ni ibisuko bitandukanye kuko mu yandi mavideo yandi yatambutse nagiye mbamenye mbereka Twist. Rero ziri ubwoko bwinshi, utazagenda ukagenda ubwira umuntu ngo ndashaka gusuka Twist akagusuka ubwoko utashakaga. Jya kuri Clarisse TV official urebe modeli ya Twist wewe wumva ushaka, kugira ngo umushyire ifoto yabyo cyangwa se umushyire video yabyo, kugira ngo abashe gutandukanya Twist agiye kugusuka. Utazamuha amafaranga warangiza ugasanga gusuka ibintu bitari byiza, kandi aho kugira ngo unagende bagusuka ibisuko bitari byiza, uje kwa Clarisse TV yabigusuka neza kandi akagusuka neza kandi akanabikwigisha. Ushobora kuba uri umusutsi ariko utazi Twist, ushobora kuba uri umusutsi ariko utazi n'ibindi byose tugenda dusuka. Rero ndakuraritse ni karibu cyane kugira ngo uze kwa Clarisse TV cyangwa se uze muri Light Saloon bakwigishe. Muri Light Saloon bahigira ibintu byinshi cyane. Amezi abiri nicyo gihe gito cyo kugira ngo ube wahamenye gusuka n'ibindi byinshi kandi bigiye bitandukanye. Clarisse cyane ndabakunda. Rero ni ukuvuga ngo aya ma Twist ushobora kuyabona akaza ari magufi, akaza ari maremare, byose ugenda wiga ukuntu umuntu agenda yunga kugira ngo ibe Twist nzima. Urabona ko mu yandi ma video hari ama Twist ananutse, urabona iyi ngiyi ifite ukuntu ibyibushyemo. Ushobora kwibaza ngo ese kugira ngo nyibyibushye nakora iki, ese kugira ngo nyinanure nakora iki? Kuko ni ukuvuga ngo nubwo uyu mukiriya uri kubona neza hano asutse ibisuko bibyibushye, ariko umukiriya wawe wowe ashobora kuza akagusaba Twist zinanutse kandi z'ubu bwoko ariko kandi zinanutse, ese wakora iki? Hamagara za nimero 0788 42 1514 kugira ngo umenye uko wabigenza. Ikindi cya kabiri kandi kanda subscribe kugira ngo video zacu uko zizajya ziza iya mbere ikikugeraho, kugira ngo ubashe kwibonera amamodeli, ubashe kwibonera n'ibindi bisuko byose bigezweho muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda no hanze yacyo. Ikindi cya kabiri kandi kanda like, wohereze n'ubutumwa bugufi bwo kugira ngo utwereke yuko dukurikirana, cyangwa se utubwire ngo twakosora iki kugira ngo dukunde tukwigishe neza. Kanda like, subscribe, ukoresha ya kugira ngo natwe ibikorwa byacu byamamare, natwe tubone support zo kugira ngo tubone imbaraga zo kugira ngo natwe tugumye tugushyirireho ayandi ma video. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyi twaberekaga yari Twist, ariko ni ukuvuga ngo izi Twist ushobora kugera hasi ukaba wabukira umukiriya wawe. Uyu munsi ashobora kuza akagusaba izitabuki, ariko ejo undi akaza akakubwira ati tutuntu two hasi ndashaka kutuguka. Nta kindi ni ugufata urudodo rusanzwe ukabukiza urudodo, kwa kundi twabyize byo kubukiza urudodo ntabwo ari ibintu birenze, kugira ngo hasi bikunde bibe byiza nk'uko uri kubishaka. Aha ngaha rero turi kuhabona n'utundi dutwiste, noneho mana yanjye turi kuhabona utundi dutwiste dutoya duto cyane. Utu dutwiste rero umva, umuntu ushaka gusuka utu dutwiste ndaguha nimero wahamagaraho utu tuntu ngira ngo atuzi ari nk'umwe, kuko abantu benshi ntabwo mbona badusuka. Nanjye ubwanjye nubwo ubundi ndi Clarisse TV official, nanjye ntabwo mbizi, ahubwo naguha umuntu uzi azi kudusuka neza cyane ndamugutuye. Uyu muntu uzamuhamagare kugira ngo gusuke tuno tuntu, kandi ndabizi neza yuko uzanezerwa. Utu dutwiste rero ni dutoya, ni uzi ubuhanga yakoresha kugira ngo atugusuke, ariko uko byakagenda kose ni menshi bagenda bagabanya kugira ngo bazisuke, no gushirika ubute no kumenyera gukora vuba vuba, kuko utu tuntu ko tungana gutya ntabwo wavuga ngo uradusuka utarimenyereje gusuka vuba vuba. Bandi mwigira kuri Clarisse TV official, mujye mwimenyereza no gusuka vuba vuba. Ushobora kuba uzi gusuka inyamubiri, ariko ukaba uzi kuyisuka mu buryo ukarangiza inyamubiri ari nziza yego, ariko ku buryo ushobora gufata nk'akanweri ukagasuka nk'isaha yose. Mujye mwimenyereza no kugira vuba cyane kugira ngo ibintu bikunde bigende neza.
kuko urabona uri nk'umuntu umwe kugira ngo nk'utu tunywere uzajye kudusuka kuri tutuwiste n'urugendo rurerure cyane rudashobora gushobokera umuntu uwo ari we wese waba utarimenyereje kwiga kugira vuba vuba kwiga gukoresha speed rero ndakuraritse ngo uze gusukishe tuno tuntu ni twiza ngira ngo amezi make twamara ni nk'umwaka kuko utu tuntu uburyo ari twiza n'uburyo tuba dusukishije menshi nziza y'agaciro ntabwo twamara amezi abiri atatu ngira ngo ni nk'umwaka cyangwa amezi atandatu urugero ni rwo makeya y'amezi atandatu ni udutwiste rero twiza byose biri mu bwoko bwa twiste niyo mpamvu nakubwiraga ngo uze kuri Clarisse TV kugira ngo umenye ubwoko butandukanye bw'ibyo wakwisukisha kuko ushobora nko kumushyira iyi foto ugasanga amenyere gusuka bya bitwiste binini ariko nkwibutsa ko nanjye nabigusuka aha turacyabereka rero n'andi mamodeli iyi modeli muri kubona ni twiste ya yindi isanzwe n'umuntu twabigishije mu masomo yacu ya mbere gusa nuko umuntu wayisutse ni Miss Noella ni umuntu tuzi kubisuka akunda kuberwa cyane kandi ni umuntu wacu twigiraho ibintu byiza urabona ko arazisutse nawe bwe araberewe izi ni twiste ariko nawe wakwibaza ngo ese menshi zireshya gutyo kuko urabona ko ibi bisuko ni birebire hari twiste tugenda tubona ari ngufi izindi tukajya tugenda tuzibona ari ndende rero ni ukuvuga ngo ukwiye kumenya uburyo ushobora gutandukanya menshi ngufi na menshi ndende ese nabigenza gute kugira ngo menshi zizajye kube ndende cyangwa se nabigenza gute ngo izari ndende zibe ngufi gusa icyo nakwibira nk'ibanga ni uko mu mameshi haba hama menshi magufi hakabamo n'amaremare hakabaho noneho n'ubuhanga umuntu ashobora gukoresha kugira ngo menshi be ndende kandi iyo yari ngufi tujya kubigisha ibisuko bya Fordred hari andi mavidewo yatambutse nabigishijeho Fordred ariko none izi ngizi mbazaniye ni ubundi buryo bwa Fordred urabona ni umukobwa mwiza usutse Fordred ariko izi Fordred ntabwo bigeze bazishwanyaguza nk'uko tumenyereye ko bashwanyaguza Fordred ubundi mu busanzwe barazishwanyaguza bakazikata bakongera bagasuka mu bundi buryo ariko izi ngizi ni Fordred uko zakabaye urabona ntabwo bigeze bazishwanyaguza bivuga ngo ni ubundi buryo bwo gusuka Fordred uyu mukobwa rero nk'uko muri kumubona bafite ukuntu basutse hasi ibi ngibi nzabibereka muri video zindi zizakurikira kugira ngo namwe mubimenye ariko gusa nuko uyu munsi nari nabazaniye ubwoko bw'ibisuko kugira ngo mumenye uburyo mugomba guhitamo hari igihe wicara ugasuka ibintu ariko ukumva uratekereje ukabura ikintu cyo gusuka ku mutwe wawe ukavuga usumana marasita asanzwe ko nayavanyeho Fordred zimeze gutya ko nazivanyeho ibiki n'ibiki ariko ugatekereza ukumva umutima ntabwo ukuzanira ibyo gusuka nakubwiye ngo uze kuri Clarisse TV official kugira ngo urebe ibisuko wasuka uko bimeze izi ngizi rero ni Fordred iri bara nk'uko muri kuribona hari amabara menshi ya Fordred hari umukara hari rimwe kuri 33 hari rimwe kuri 350 iri ngiri rero nk'uko muri kuribona ushobora kwibaza ngo nk'iri ni irihe ese ubu ninjya kubwira umusutsi yuko nshaka kwisukisha nzamubwira suka irihe bara iri bara ni nimero 30 ya Afro King rero nushaka kwisukisha ibi bisuko ntuzatinye kumpamagara kuko nanjye nabigusuka ntuzatinye kumpamagara kuko mfite abantu benshi benshi baba experi bazi kubisuka ntuzatinye kumpamagara ngo nkwigishe uko babisuka kuko ni ukuvuga ngo ushobora kuba uzi andi marasita asanzwe ku ruhande ariko ibi ngibi utabizi ntutinye kumpamagara naho mu kanya ku yindi video